Nawe byo kuba Sasa nuba mu bitagira umumaro nkanjye, umva, uzanagira ubwenge. Reka ngo reke ndi kwiryamira, ndumva niruhiye. Warembye ubwo usubiye mu buriri kakubaye. Iravura ariko, yego, ariko no kwa muganga kujyayo birakenewe. Ariko kugira ngo umarembere hano mu rugo mu gihe utaramujyana kwa muganga wamuhaye igikakarubamba. Sharaki, buriya rero ndi buze kumwinginga. Ese Soso, wabaye iki ko mbona wifashe mu nda? Eh? Mu nda haranyishe, ndumva narembye neza neza. Ubwo iki? Mu nda harimo harangiye bimwe bidasanzwe rwose. Nari ngasanga icyatumye uryama kugera aya masaha haranyishe utagiye. Ahubwo Ubwo iki? No kuruka birimo? Ndumva nshaka no kuruka rega. Soso, ko mbona nkukeka? Unkeka iki se kandi? Soso, narakubwiye n'ubundi akaguru kawe wa mwana we. Ushatse kuvuga iki? Akataraza uzakazana. None se mama, ubundi ushatse kuvuga iki? Waretse ariko kunyina ku mutima. Urarwaye mu nda ku buryo hazamo n'iseseme ukaba utangiye kuru. Ego, ubwo iki Soso? Aho ntibagutenda, Soso? Bande ariko banteye inda mama? Bande banteye inda? Ah, narabivuze. Ariko ubu uzajya ubona umuntu arwaye nurangiza uze uvuga ngo bamuteye inda. Akaguru Mbese kuko kawe. nifite ikibazo ko Soso, mu nda ntabwo harimo ushobora hafite kuzatanga n'isesemi. ubusarega. Mama, mbabara wimbwira ayo magambo kubera ko arimo Kuki? ari birimo birarushaho kundya cyane rwose. Yeyeye, ubu nari nzi ko wisoyeho cyangwa se ari ibindi bibazo, waryamye ngo uruhuke, wananiwe Ariko kuba mama, wagenda ubundi reka koko nkubaze. burya wari urwaye. Ubundi wampimye ubona yuko njyewe iyo nda nyifite? None? Uramenye, uramenye. Umuntu urwara nabi uramenye, asa ngiye kubona n'akirabura. umurwayi mu Isesemi. nta numva afite isesemi, ntabwo bivuze yuko bantinda, wabyumvise? Soso, ndagukeka amababa. Uranyeka amabanga, ngaho tegereza uwo mwuzukuru uzamubona, wabyumvise neza? Tegereza. Erega abamubyara nawe bameze nkawe, ndumva utanabikemanga. Rega mama, ibi ikibazo ufite rero, wowe ufite ikibazo cy'imyumvire kubera ko ntabwo wumva. Ese iyi nda urabona naba narayitewe na hari umusore Ngwiki? dukundana nigeze nkwereka? Ngo iki? None se abo bazitera bose hari abasore bigeze banyereka cyangwa ba nyina wabo baba baza mu Yewe basore? rero reka nkubwize ukuri, ntabwo ntwite, nta nda mfite, gusa genda umva Wabinyereye urwaye se ntabwo ubu? meze neza, urumva ntabwo meze neza, cyangwa niba wumva urimo urashidikanya, So, ubaye wahita ufite unjyane wabibwira. kwa muganga, abaganga baraguha ukuri, ukuri kwanjye ntiwakumva. Ariko indwara nayo burya ni akagabo, nicyo umva nkibaza se Soso Imana yamuhinduye? Soso byagenze gute kuba agejeje amasaha akiryamye atabyutse ngo agende, bikanyobera? None ubu urarwaye. Ndarwaye rwose. Ihangane rero, ntabwo nari nzi ko unarwaye. None se kuki utanabivuze ngo ujye kwa muganga bazi? Nabivuze se mwese ko mu nyanga nari kubibwira? Ngaho umva ikibazo cyawe ugira, umva uko uteye niko n'umutima wawe uteye, nta Umutima soni. wanjye se uteye gute? Ngo ngwiki? Uteye gute? Ngo twese turakwanga? Tukwanga gute se? Cyangwa ugira ngo Hari ndabiyobewe. ukwifuriza ikibi? Hari ukwifuriza ikintu kibi cyakubaho? Ntabwo Erega nubwo Soso nabimenye. watunaniye rwose, nta ukwanga pe, tuba twumva nta n'ikintu kibi cyakubaho. Aho ari buriya wabona biri buze koroha, gusa sinzi, ndumva harimo harandya bimwe None se bidasanzwe. n'inzoka ziri kukurya? Mama, nanjye ntabwo mbizi rwose, ntabwo nzi ikintu ndwaye mu nda, gusa nyine harimo harandya cyane. Ariko ugomba no kujya kwa muganga rero ukareba ikibazo ufite, kuko binereke urabona ko iyo urwaye mu nda biba ari ibintu bikomeye, ntabe n'ubundi urwaye ahandi hatari mu nda, ariko mu nda ugomba kujya kwa muganga ukivuza. Oya, buriya biraza koroha. Biraza koroha, urabyizeye se? None ibaze guhera mu gitondo uryamye ko bitari byoroshye se? Nanjye ntabwo mbizi mama, ntabyo nzi rwose, sibyo, ntabyo, nawe ibyo urimo urajya ucyumva. Cyakora sinkwifurije Ushinja. kurwara, ariko uburwayi na burya nabwo ni akagabo, Soso, si Yewe ubwa nawe mbere. urishimye kubera ko Oya, ni ubwa mbere rwose. Umva, ibi bikubayeho ukaba uri mu rugo guhera mu gihe Noneho urashaka ko mfa? Urashaka ko None si ibyo mvuze? None Nibyo kuri uvuze. muravuga ngo kuba ndwaye ngo uburwayi ni akagabo se? Soso. Urumva ko kuba ndwaye byagushimisha? Aya masaha abaga uri hano koko? Umva, ishima ariko nawe byakubaho. Ntabwo nishimye, Nawe ahubwo. uzarwara wumve. Urabona ukuntu urimo uramvugisha wirengagije yuko nanarwaye, ngo indwara ngo ni akagabo. Icyo bivugiye nawe uracyumva Soso, iki gihe ntiwabaga wagiye kare. Noneho narananiranye ku buryo mpera ku wa mbere ngenda icyumweru kikarangiza nta kintu njya nkora hano muri ubu. None nawe ntabwo ubizi se? Ntubizi ko Ndakira ananiranye? Ariko n'ubundi ninkira ndongera ngende, wabyumva? Erega ibyo nari Ntabwo bivuze mbizi. yuko kuba ndyamye ahangaha Oya, ndabizi. ngiye kuharyama. Oya, nta kibazo. N'ubundi noroherwa ndagenda. Ibyo se urumva ari Ndabizi. ikibazo? Nanjye ubwo nari nagize ngo wisubireho cyangwa Imana yakoze ibitangaza Ariko cyangwa nisubiyeho ni ikihe kibivura? Akaguru kawe konyine. Akaguru kanjye Imana yarakamegere, reka nkakoresha. Ese abandi ntibafite amaguru sasa? Mwebwe mwagiye kugenda mba nabafashe amaguru. Ese kugenda Mba ibintu nabafashe bidafite umumaro kugenda. bimaze iki? Ibitagira umumaro ubwo ni ibyanjye ushatse kuvuga? Ni ibyawe. Jyewe mwarakubeshye, ibintu bitagira umumaro nk'ibyo mwamubwira ngo nkora ibi sinabikora. Jyewe nkora ibifitiye umumaro. Iki? Ibi byanyu, Ibyo dukora twebwe akazi kanyu nta mumaro bifite. katabafitiye umumaro. Wowe se ahubwo umumaro gafite ni ukwaho ubu mbere wakora Waretse icyo gukomeza wacyuye. umvugisha ko Nawe ubwawe uri buritesha umutwe ariko. Rega ubu nkoze mu bwonko buriya, ubu nkoze mu mutwe nkumva ndakurakariye mama, nushaka unyitondere kwaka ibyo uri Wagira burambwira njye ngo ngendera mu bitagira umumaro, ni wowe uba mu bitagira umumaro, urumva nawe byo kuba Soso, nuba mu bitagira umumaro nkanjye, umva uzanagira ubwenge. Reka ngo reke njye kwiryamira, ndumva niruhiye. Warembye ubwo usubiye mu buriri kakubaye. Daki, Daki, ngwino hano. Suri mu nzu ukora iki? Ibyo nari ndimo nkora. Se wagiye usohoka ukota n'akazuba kuri aha hari haramutse nabi? Numvaga nanashyuhiranye mbashyuhira, ariko na cya gipira cyo nagikuyemo. Ariko urabona ko akazuba gatangiye no kuva, harakeye, imvura yari igiye kugwa ariko noneho. Mwese ko mumpamagaye bimeze bite? Uzi se Rake, rero hari ahantu nashakaga kujya mpita mbihindura, navuga ngo reka ntumeyo Soso. None Soso bimwe twavugaga ngo araryamye cyangwa yahindutse, mbonye yarembye, ntabwo nkimutumye. Yarwaye se? Soso ararwaye, umva. Ibyo nakubwiraga ma, kubwira ati genda umwegere nk'umubyeyi urebe ikibazo afite, ukagira ngo ndi kuvuga y'abasazi. Njye nari nzi ko ari ukujijisha. Oya, ntabwo Soso yari kugeza izi saha akiri hano cyangwa akiri mu nzu nta kibazo afite. Ariko indwara ni akagabo. Indwara se ko ntawe idashobora n'ibikomerezwa irarira. Araryamye kugera amasa uzi n'ubundi uzi ko yongeye agasubira mu nzu. Soso yarwaye nyine ubwo ngubwo. Umva. Ese Asohotse. wamujyanye kwa muganga? Arambwiye ngo arumva ngo biri buze koroha gusa. Asohotse yikanda mu nda reke. Yarwaye mu nda se? Mbonye yifashe gutya. Mu nda hararyana. Noneho atangira no atangira, dore ahangaha ureba niho waciraguye, ngo afite iseseme. Afite n'isesemi se? Ii, yashakaga kurukamo n'amakorwa. Yego ko Mana yanjye, ko numva bitoroshye. Ubwo ntiwasanga ka kazi gayirirwaga amukoresha amucuruza ariya mu nzu ya porofesa karavuyemo ibintu Niwe nabivuze antera utwatsi, bimwe byarantabukana. Ndabimubwiye nk'aho yakagize icyo ambwira nyine, ahise ambwira nabi cyane. Ko numva ari ikibazo ma. Ndetse nabigira nte? Jyane kwa muganga rero musuzumishe, umenye ukuntu ibintu bimeze hakiri kare. Ariko Soso buriya ubona ari umwana, uzi ko niba aba ari byo aramutse abizi, uzi ko atankundira ko mujyana kwa muganga? Ese ubundi yaba ari kubisha bizamenyekana ngo bitagenda. Aha ntabwo ubaza abana benshi erega, umwana wemera kukubwiza ukuri ni 1%, abandi baraceceka bakaruma gihwa. Ko numva se ibintu byaba bitoroshye. Ngiye kuruka ko Ibaze rero n'iseseme afite. nagatangaye. Sha, binteye ubwoba Rake. Ese umuntu mu nda ari kurya n'afite isesemi, ubwo ma we wakeka iki? Anamokorwa ahubwo, arimo amokorwa ahagatwa. Cyangwa wasanga ari n'inzoka, umushakira igikakarubamba. Oya se, muri iki gihe hari ukivuza ibyo bintu Rake? Oya ma, igikakarubamba kiravura, kivura mu nda. Wasanga ari n'inzoka kuko amaze iminsi atarira hano, wenda yaramugaburiye apfa kumuha ibyo abonye nawe agapfa kurya. Gusa kaba yagize akariya kajyayo muri uru rugo. Igikakarubamba umusore nagikura hehe wowe? Naho nakibona. Uragihiga iyo mu bishanga, nimba ari mu bishanga cyangwa wa mukecuru nticyahabaga? Kwa Meraniya. Ii, na bya byatsi ntibuka by'inzoka wajya kuduha. Erega igihe tugezemo nta kwivuza amagendo Rake, ugomba Ni kujya kwa magendu. Niyo nese ibintu by'ibyatsi wowe, ariko wa mugani no ku muco sinzi uko tubigenza. Ubundi kera umwana yavurwaga n'imiti y'ibyatsi. Iravura ariko yego, ariko no kwa muganga kujyayo birakenewe. Ariko aho kugira ngo umarembere hano mu rugo mu gihe utaramujyana kwa muganga wamuhaye igikakarubamba. Sharake, buriya rero ndi buze kumwinginga niyumva hataroroha nk'uko arimo ambwira, arambwira ati numva horoshye, arambwira ngo asubiye mu nzu kuryama. Usanga ari ukwihagararaho kuko aba afite n'ibimwaro byo kuvuga ngo ndarwaye. Nanone. Kuko azi ukuntu yigize akaraha kajya. Buriya rero nimbona bitoroshye ndi bumubwire ajye kwa muganga, nta kibazo. Ndi bubikore. Naho rero ubundi nanjye nashaka kujya mpfiriya kwa Melanie rero. None se aho wari ugiye gutuma Soso biragenda? Ni wandi butumeyo. None se Soso ko rero yajyayo? Oya, nta Maze kibazo. urabona yarabyutse, niba yaragiye bikamunanira, n'ubundi duhuriye hano asohotse agiye. Nyamara Ariko harimo biranze. ikibazo. Ni ukuri harimo ikibazo, nubwo Soso adusuzugura akirirwa tugira, ariko kuba arwaye ndumva binambabaje. Baragashaka baca umugani ngo igihe ikibazo irakirigata. Ntabwo namwifuriza kurwara cyangwa umuntu ikibi cyamubaho, nubwo adutesha umutwe pe. Uko Ariko bimeze. Mbese ko n'ubundi aba ari twe bizagaruka, akaba ari twe birushya, nta wundi umureba. None wagira ute? Wamusiganya ndetse aho? Oya, nta n'uwo namusiganya. Umva, niyo yaba ari umusazi, uragenda ukamutoragura, ukaza ukamwoza, ukamwambika, Ari ukamuhindurira uwawe ibibero. nyine, nta kundi. Ndabizi rega, iyo umuntu yabyaye nabi arabyimenyera rake. Ubwo rero wowe ugende mu kanya, ndagutuma nyine aho nari ngiye nanjye ngiye kureka. Hanyuma nanjye ndashaka kujya kureba uriya mubyeyi, hari ibyo ushaka ko tuvugana. Ariko wibuke uno mwaka icyo gikakarubamba cyasuye. Erega kubera sinabonye abana nahahinze, sintaye ibigihari bundi. Upfe kumubaza, ntiyabura n'aho akurangira. Aha ndamubaza numve. Umubaze, ngaho reka nyitegure nyine mugire mu nzu.